uyu mwana w'umukobwa avugaga ibintu bidasanzwe, noneho wamureba ku jisho ibyo avuga ukabona ari siriyasi. Hari umuntu uba uvuga ikintu atakimedita, ariko uyu mwana w'umukobwa nanamwitegerezaga ukumva arimo aravuga ibintu birenze, avuga iby'abasitari, avuga ku bintu bijyanye n'ama-aniveriseri, abuza abantu ngo ntimugakore ama-aniveriseri, abana banyu nibavuka ntimukajye mubakora aniveriseri. Arimo arababuza, yararimo aravuga ku kintu kijyanye n'aba perezida. Hariho abantu bakomeye bapfuye ngo nyamara batigeze bapfa bagihari, hariho n'abo yavuze bariho kandi batakiriho bapfuye. Akavuga ibintu byinshi nkamwitegereza. Jyewe rero buri gihe cyose iyo ndimo ndareba ikintu nkireba mu yindi shusho, ndakireba yego nkabona n'icyo, ariko nkumva ndimo ndashaka kumenya source biba biri kuva hehe. Inshuti yanjye, isi y'umwuka iriho, isi y'umwuka iriho kandi ni ikintu kitoroshye. Iki ni igice cya kabiri, ndagusabye kugira ngo ugikurikirane, ntuze kuza kugiciramo, uraza guhinduka undi muntu udasanzwe. Reka tudatinze dusengane Imana, nabwo nje nkababwira iby'uwo mukobwa neza uko byagenze. Data, ndagushimiye kuri Imana ikomeye kandi ihambaye igira neza, ise w'umwami wacu Yesu Kristo, ntare yo mu muryango wa Yuda. Ngushimiye kuri kumwe natwe kandi turi kubona ukuboko kwawe gukomeye. Mbere ya byose duciye bugufi imbere y'ubwiza bwawe kugira ngo tubabarire gukiranirwa kwacu kose. Aba badukurikiranye, buri muntu wese uyireba ayirebere mu maraso yawe, mukureho icyaha n'igisa nacyo, umuvumo, buri kintu cyose kibi cyaba cyaramuhumanije, atandukane nacyo mu izina rya Yesu, amen. Vuga ngo amen. Imana iguhe umugisha kandi gukorera ibitangaza birenze uko tubivuga. So ndi Prophet Richard Mukristo, ndi hano mu Uganda. Abantu bari mu gihugu cy'u Burundi, abantu bari mu Rwanda, Congo, Kenya, Goma, East Africa yose, Imana ibahe umugisha. Ni ya nshuti yanyu, ndabakunda cyane kandi murabizi. Turi kuvuga ku kintu cyitwa isi y'umwuka. Isi y'umwuka. Munyemere tuze kongera kwifashisha ijambo ry'Imana. Reka tudatinze dusome nanone Abakorinto, Abefesi igice cya 6 umurongo waho wa 12, ndetse tuze gusoma n'uwa 13. Haravuze ngo kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware, n'abafite ubushobozi, n'abategeka iyi si y'umwijima, n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Nuko rero mutware intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe gukomera ku munsi mubi, kandi murangije byose mubashe guhagarara mudatsinzwe. Ndashaka kugira ngo duse nkaho tugaruka kuri iki kibazo, cyangwa se kuri iki gice gisozera uyu murongo. Niho havuze ngo kuko tudakirana n'abafite amaraso n'umubiri, ahubwo dukirana n'abatware, n'abafite ubushobozi, n'abategeka isi y'umwijima, n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Nakomeje ndimo ndababwira mu bakurikiranye wenda ikiganiro cya mbere, sinzi niba bagikurikiranye, uze kuza kugikurikirana neza. Ahambere uze kuza gukurikirana ikiganiro cya mbere, gikurikirane kandi ugisoze, uraba ukoze neza cyane. Uze kuza kugikurikirana ugisoze neza, uraba utsinze
uraba utsinze igiti cy'umutwe. Hanyuma nicyo kintu ndimo ndababwira rero ku bakurikiranye ikiganiro cya mbere cy'isi y'umwuka, ndababwiye yuko iyi si y'umwuka iriho. Iyi si y'umwuka iriho, nk'uko ubona ibihugu nayo ifite ibihugu, nk'uko ubona abaperezida nabo bari byo abayitegeka, ariko abategetsi baho Bibiliya itubwiye ko ari abategeka ubwami bw'isi y'umwijima, twabita nk'ibikomangoma. Ni ibintu tuzagenda tuvugaho tukaganiraho kenshi. Nanjye ndimo ndagenda mpindagura kubera ko ndarushye cyane, ariko uraza kuza kubyakira nta kundi, ndimo ndakoresha telefone. Ubundi rero mu bigaragara cyangwa se mu bisanzwe, isi y'umwuka iriho. Natangiye ndimo ndababwira inkuru z'umwana w'umukobwa mperutse kwitegereza, ni umunyarwandakazi, yaciye mu bintu bikomeye. Ariko iyo arimo aravuga, ubona arimo aravuga ibintu bidasanzwe, avuga se uyu mwana w'umukobwa abikuyeho ibi bintu. Ubwo yari arimo arabuza abantu ikintu kijyanye no gukorera abana batoya aniveriseri, kubakorera abana anniversary. Aravuga ati ntimukajye mukorera abana banyu aniveriseri, kwa kundi umwana yanga kwije imyaka 5, iki byose ngo yavutse yagize ibiki. Yari arimo arababuza, aravuga ati reka ntimugakorera abana banyu aniveriseri. Arababuza cyane ndetse, ariko abantu ntabwo babyumvaga. Noneho rero jyewe ndakomeza ndamwiyumvira, agera ku kintu kivuga ngo abantu, yavuze nk'abantu nka 4 avuga ko bapfuye kandi ngo bakiriho, ndetse avuga n'abandi avuga ko bariho ariko ngo bamaze gupfa kera. Avuga ku kintu kijyanye n'abafirimasoni, avuga ubugome bwabo, avuga ibiki byose. Ndamwumviriza, naramwumvirije, ariko hari icyo ntabwo nzi inyungu yari afitemo, ntabwo nzi niba yaravugaga ukuri. Ubu dufite abantu b'abahanga none ahangaha yitegereza abantu, akareba akavuga ati aba bantu bakeneye kumva ibi, wabibabwira bakagira ngo ni ukuri kuko ubabwiye icyo bashaka kumva, nyamara n'ubundi atari ukuri, ari uko ari icyo bashaka kumva. Ni ukuri none ahangaha bivanye n'icyo ushaka kumva, aricyo nkubwiye ushobora kumva ko ari ukuri kandi ari uko namenye icyo ushaka kumva. Nuko bigenda rero. Uyu mwana w'umukobwa avuga gutyo, gihe nashatse kwikuriramo cyangwa se no gukurikirana iby'iwanjye kugira ngo menye uko bimeze cyangwa ndebe. Tuvuge kuri kino kintu cya aniveriseri, kuvuga ngo umuntu yakoze aniveriseri runaka y'amavuko y'iki cyose, ntabwo ugiye wundi mbyemera, ntabwo mbyemera. Ikintu cyitwa aniveriseri ntabwo nyemera. Aniveriseri buri gihe cyose umuntu yikoze, reka tuvuge ubundi aniveriseri ni iki? Abantu bakoresha iminsi y'amavuko iva kuki? Nk'aba bantu b'isi ubundi bakagombye kuyikora, ariko abantu b'Imana ntabwo twakayikoze. Ubundi aniveriseri, umwami Herode amaze kwica Yakobo, ngo kuri aniveriseri yiwe yari kuza kwica Petero kugira ngo aze kuza kunezeza abayuda. Nuko nguko kuri aniveriseri ye nibwo byahindutse, Petero aba amaze kuva muri gereza. Buri gihe cyose kuri aniveriseri iyo uyikoze hari ibyononekara, hari ibipfu. Uzabirebe niba bagufite aniversary, niba bagize ibiki, nyuma yaho hari umwuka w'ibihombo ushobora kugukubita hasi ku buryo ushobora kumara imyaka hafi 7 ukiri hasi. Bibaye byiza burya abantu b'Imana ntabwo mwajya mukora ibintu by'ama aniversary. Hari ibintu ubundi isi ibona ko ari byiza, ariko ijuru ritabona ko ari byiza. Kandi 90% ibintu byose isi ifata nk'aho ari byiza, ari umunyenga,
isi y'umwuka biba ari ibibazo, biba ari ibintu bibi cyane, kandi ibintu by'isi y'umwuka by'isi y'umubiri cyangwa se iyi si turiho ibifatika, bivuge gutyo, ibintu byose biba bisa nkaho bikaze, bigumye, bitoroshye, mu isi y'umwuka biba ari byo by'ukuri. Urugero, uzarebe nk'ibi bisosera byose biryohera birangira bihindutse indwara, ariko ibisharira byo mu rurazi birangira mu nyuma bivuyemo ubuzima. Nicyo kintu rero kiba kigomba kuba icyo kwitaho, kikaba icy'akarorero, abantu bakareba kure, bakareka kureba hafi. Iki kintu cyabagirira umumaro gusumba uko naba ndimo ndabikubwira none aha ngaha, cyakugirira umumaro. Mu kiganiro cya mbere nababwiye yuko igihe cyose umubiri icyo uba ushaka kiba gitandukanye n'icyo umwuka ashaka, kandi igihe cyose umwuka icyo ashaka kiba gitandukanye n'icyo umubiri ushaka. Umwuka uba ushaka ko twisonzesha ntiturye, tukarara amajoro nk'urindaye, tukagira gute, ariko umubiri wo ushaka gusinzira. Ni ukuvuga ko umubiri ushaka igitandukanye n'icyo umwuka ashaka, kandi umwuka ashaka igitandukanye n'icyo umubiri ashaka. Kandi umwuka uba ushaka kuwugaburira buri munsi, ndetse n'umubiri ugashaka kuwugaburira buri munsi. Ubwo rero iyo hamwe hakurushije imbaraga, ahandi haba ikibazo. Biba bisaba kugira ngo habeho kugira imbaraga mu mwuka, umubiri noneho usagurirwe. Birasaba kugira ngo tugire imbaraga mu mwuka, izo mbaraga zivuye mu mwuka aba arizo zisagurira umubiri. Mu gihe abantu bashaka imbaraga mu mubiri, noneho izo babonye mu mubiri zikaba arizo ziza kuza gusagurira mu mwuka, kandi ari ikintu kidashoboka. Ni ikintu kidashoboka. Ujya ukumva umuntu aravuze ati, Mana numpa akazi nzagukorera. Igihe udafite akazi nibwo uba ugomba gukora bikoroheye. Ukumva umuntu yishyizeho aravuga ati, Mana noneho numpa akazi nzagutangira 10%. Igihe udafite akazi nibwo bikoroheye gutanga 10%. Niba ushobora kuba utanga 10% cy'amafaranga 1000, ntugire ngo igihe uzaba urimo uratanga 10% cya miliyoni bizakorohera. Uzashyiramo imibare. Ntabwo nshatse kuvuga ngo nta bakire batangira Imana, n'abakene n'abakire bose baratanga, ariko Yesu yaravuze ngo umukire ngo biragoye ko yakinjira mu bwami bw'ijuru. Buri gihe cyose iyo turi mu buzima turimo turagenda, hari igihe ibintu byanga. Mu gihe cyose byanze, abantu bashobora kwitegereza bakabona byanze, ariko byamaze kwemera, byatunganye, nyine byabaye byiza cyane, byakunze, ari ibintu bidasanzwe mu maso y'isi yose. N'abari bari i Gologota bari babonye ko Yesu apfuye, ndetse n'ikuzimu batangiye kubyina, ariko mu minsi 3 ntabwo twari tuzi kirimo kiraba. Nibwo ubuzima bwari burimo buragenda bugira gute, bwongera kubaho. Mu isi y'umwuka hari ibyari birimo birarwana, bimaze kurwana intsinzi igaragara ahangaha mu isi y'ibifatika. Isi y'umwuka rero ifite imbaraga nyinshi zo ku rwego rwo hejuru, kuko niyo isagurira iyi si y'umubiri. Ikiganiro cya mbere ndababwiye yuko isi y'umwuka ariho dufite imbaraga, dufite n'ubushobozi, hanyuma mu isi y'umubiri hano tukaba tutahafite imbaraga, tuhafite utubaraga duke cyane. Niyo mpamvu uzasanga abantu basengera indwara nyinshi ntizigende. Indwara nyinshi mwari muzi ko dusengera mu byose n'ibibazo bitagenda, ntago bivaho rwose. Hari igihe bivaho ku bwa parishanse, ku bw'iki, ariko ubundi byakagombye, ubundi hari aho bivaho 100%. Sinzi ko iki kintu murimo muranyumva. Indwara zose dusengera, ibibazo, ubukene, ubugumba, ubupfakazi, urushako n'ibiki byose ntago bihunga, ntibigenda. 80% ntago bigenda, ntago pe, ariko hari aho bigenda
80, 100% bikavaho. Aha ku isi y'ibifatika, ikintu cyose dusengeye cyamaze kuhagera tukireba, tukirwanya, tukirukana, ni ukuri kw'Imana biragorana ko gishobora kugenda, biragorana ko cyavaho. Ariko mu isi y'umwuka kivaho 100%. Umuntu arashobora gutangira akaryama agasinzira, yamara kuryama yasinzira, akajya akabona umwana we baramuroze, agahita ahaguruka akirukanka, agazamuka imisozi, akamanuka ibibaya, akagira ibiki. Iriya misozi wakagombye kuyizamuka ukanayimanuka ushaka uburinzi bw'umwana wawe, cyagira imbaraga gusumba uko nabivuga. Ahangaha Pawulo arangije aravuga ngo kuko tudakirana n'abafite inyama n'amaraso, ngo ahubwo dukirana n'imyuka mibi y'ahantu ho mu ijuru. Ni ukuvuga ko uku kurwana tuba turi kurwana ntabwo kuba ari uku kurwana gusanzwe, ni ukurwana tuba turimo turakura hehe? Mu isi y'umwuka. Kandi burya urugamba ruba urugamba, kandi n'intambara ikaba intambara. Igihe cyose ushobora kwimuka ahangaha Uganda ukajya mu Rwanda ufite icyo uhunze, nyamara kikagukurikirana. Ushobora kwimuka ukava hano muri Afurika ukajya muri Amerika uvuga ngo uhunze inzara, noneho icyakurwanyaga ntikigaruke mu nzara, kikaza muri diyabete. Ushobora kuvuga ngo mvuye hano muri Amerika mpunze iki byose, ngiye mu kundi mugabane, icyo uhunze wamara kugerayo kikambara indi shusho kabisa. Rimwe na ndimo ndavugana n'umumama muri aho ngaho, yararimo arambwira ngo yavuye hano muri Afurika ari izi mpunzi nyine, bagezeyo bari bahunze ikintu cyitwa inzara cyo ku rwego rwo hejuru. Bagezeyo baradamarara, babona ibyo kurya, barakira, bakora amamodoka, abana be baratangira barakomera. Noneho ikibazo kibayeho, babana be bahita bamunanira. Bamaze kumunanira bihinduka ibindi bintu bibaye bibi, bihinduka ibintu bibi cyane. Noneho agira stress, ararwara. Amaze kurwara agera ku munota wa nyuma, arambwira ati rero ndimo numva ngiye gutoroka nongere nigarukiraho muri Afurika. Nubwo nari nkennye ariko ntabwo nari mbayeho ubuzima bwo kurara ntasinziriye. Nubwo hari utwo naryaga, nubwo hari utwo nagiraga biki, ariko naranasinziraga. Nubwo ntabonaga ibishoboka byose, nta diyabete, nta muvuduko w'amaraso nari mfite. Ni ukuvuga ko twuriye indege tuje gupfira ahangaha. So rero icyo wirukanka nacyo, uhunga nacyo, kiba kikurimo rwose, kiba kikuriho. Icyiza ni uko bashyira umupira hasi ukamenya uko ugomba kurwana. Pawulo aravuga ngo ko tudakira n'abafite imibiri n'amaraso. Ni ukuvuga ko iyi ntambara turwana, iyo tumaze kuyitsindwa, tugira ingaruka mbi hano kuri iyi si, ariko iyo twayitsinze tugira ingaruka nziza hano ku isi. Tugira ingaruka za hano ku isi. Buri gihe cyose nababwiraga ko hariho isi n'ebyiri, hari isi y'umwuka, hakaba hariho n'isi y'imyuka. Bibiliya ahangaha iyise ko ari iy'isi ngo y'umwijima. Yes, ni isi y'umwijima. Hanyuma rero abarokore dufite ubushobozi n'ububasha, kubera yuko Pawulo yaravuze ngo turi abatware n'abategetsi, ngo mu bwami bwiza bw'amahoro. Bishatse kuvuga iki? Mu isi y'umwuka turi abagenero, turi no hejuru y'abagenero kwanza, ariko mu isi hano y'umubiri nta nubwo navuga ko turi ba rushati wenda hari igihe abakazemo. Mu isi y'umwuka niho hantu
ku murongo wa 13 Pawulo yarimo arabwira Abefeso ngo nuko rero nimwambara intwaro zose z'Imana. Ni ukuri kose ndongera nkubwire ngo igihe warangaye ikibazo kikakugeraho, kugira ngo kizaveho, hariho igihe uzasenga yo kwiyiriza, usenga yo kugira ibiki, usenga yo ugira ibiki byose kabisa kubw'amahirwe kiveho. Ariko se mwibariza akabazo, ntufite ibihanuzi bwinshi, ufite ibintu byinshi bakubwiye, bagusezeranije, bagize ibiki bidasohora. Imana iravuze ngo bivayeho, Imana iravuze ngo bigize gutya na gutya, Imana iravuze ngo habaye iki n'iki. Reka nkubwire iki kintu cyumve kandi ukimenye. Igihe cyose uhuye n'ikintu cyitwa ubushomeri, ukazamuka ukajya ku musozi ugasenga, abahanuzi cyangwa se Imana igaca mu zindi system, inzira zose inyuzemo ikakubwira ngo ukuriweho ikintu cyitwa ubushomeri, menya yuko iki kintu gishobora kuba gikuriweho abana bawe, kuko urwo rugamba mururwanya leta, mururwanya igihe cyaragenze. Ushobora kuba kuko ibyo bavuze ari byo, ariko rukaba ari urugamba abana bawe bakuriweho, atari wowe cyangwa se abazagukomokaho. Noneho rero wowe ugakomeza ukagumana bwa bukene, uvuga ngo ndacyabufite buracyahari, kandi ubu bukene bwaramaze kuvaho bwaramaze kuvaho, ariko wowe ukaba ukibufite, ukaba ukigendana. Kubera iki? Mwarwanya igihe cyagiye. Ariho hantu Bibiliya ivuga ngo muhore muri maso iteka. Uwiteka atugire neza kandi adutabare. Iyi si y'umwuka irasaba kugira ngo duhere turwane, kuko ikintu nyikundira, umuntu niyo asinze arimo aragona arashobora kuba yarwana. Umuntu arashobora kuba arwana ari mu modoka agenda. Umuntu arashobora kuba yarwana ari umva, Mana yanjye we, mwambara intwaro zose z'umwuka ngo kugira ngo mubashe guhagarara ku munsi mubi. Bishatse kuvuga iki? Buri muntu wese agira umunsi mubi we, agira igihe agomba kuba ari buze kugira umunsi mubi. Ntabwo iminsi yose iba mibi, ariko mu buzima hari umunsi uba uri bukubere mubi, kandi uyu munsi iyo ukubaye mubi ugatsindwaho, ubuzima bwawe bwose bumera nabi. Uyu munsi iyo ukubaye mubi ugatsindwa kuri uwo munsi, ubuzima bwawe bwose burangira nabi. Mariko havuga umwana wari wararwaye igicuri, ngo bamuzaniye Yesu, ngo arongera yikubita hasi, ngo Yesu arababaza ngo uyu mwana yafashwe ryari? Barangije baramubwira ngo yafashwe akiri umwana. Mbega hari umunsi uwo mwana yafashweho. Ndashaka kukubaza ikibazo kimeze gutya. Icyo kibazo ufite cyagufashe ryari? Rimwe na rimwe ushobora kuvuga uti bimeze uku nuku. Hari umunsi winjiranywe. Kuwa mbere mu isi y'umwuka hashobora kuba ari kuwa gatanu. Kuwa gatanu mu isi y'umwuka hashobora kuba ari kuwa kabiri. Ni ukuvuga ko ushobora gufatwa n'ikibazo none ahangaha mu isi y'umwuka baragifashwe kera kimaze nk'igihe. Ushobora gufatwa n'ingorane none ahangaha mu isi y'umwuka zikumazeho iminsi. Byashoboka ko ushobora guhagarara, byashobora ko ushobora kumererwa neza, isi y'umwuka ubashe kuyitwaraho neza. Kandi icyo Imana igushakaho ni ukwambara intwaro zose ukinjira mu rugamba kubw'impamvu ebyiri. Icya mbere, kubohoza ibyawe. Icya kabiri, gushaka umutekano w'ibyawe n'abawe.
nutarwanirira ubuzima bwawe abandi bazabukwaka. Nutarwanirira ubuzima bwawe nta bundi uzaburwanirira. Njya mbona abantu, umuntu ukajya kubona ukabona habayeho kubyibuha, habaye munini. Sometime nuko niba ari uko wenda jyewe ndi mutoya, jyewe nikundira abantu banini. Nikundira abantu banini. Iyo mbonye umuntu munini mba numva rwose ari sawa, birandyohera. Niba ari ukubera ibiro mfite gusa, nanjye burambaye kinini wenda nabona udutoya ari two twiza, sinzi. Ariko njya mbona abantu banini barimo baratakaza imbaraga nyinshi, batakaza ubushobozi ubwo ari bwo bwose kugira ngo bagaruke bamanure bya biro byabo, ariko bikanga. Ariko ziriya mbaraga uzitakaje mbere, ugatangira ukamenyereza umubiri, wamenyera neza ntumenyere kubyibuha. Nuko isi y'umwuka nayo imeze. Ndashaka kugira ngo nkubwire yuko naje nje, ndashaka kugusobanurira isi y'umwuka. Nkuko nababwiye ko baha imipaka rero, kugira ngo ugere kuri level runaka ugomba kuba hari umudara, hari level wabanje kugeraho mu isi y'umwuka. Kugira ngo uvuge ngo ngiye kujya muri Amerika, ugomba kubanza kugerayo mu isi y'umwuka. Kugira ngo uvuge ngo ngiye kugera hirya no hino, ugomba kubanza kuhagera mu isi y'umwuka. Ni gute rero wagenda? Niyihe pasiporo ijyayo? Nahe maguru ajyayo? Bigenda gute kugira ngo yari mu isi y'umwuka? Nicyo kiganiro kigiye gukurikiraho. Witeka kumpera umugisha. Ukore subscribe, ukore na share. Niba hari n'ubundi bufasha wagira kugira ngo umurimo w'Imana ukomeze utere imbere, Imana iguhe umugisha, ikugirire neza. Nimero yanjye ni akamenyetso ko guteranya 256 76 74 15 10 803. Izana amazina y'Abagambe Moses. Witeka nkorera kumpera umugisha. Kora subscribe, ukore share. Ndagukunda cyane. Kandi niba mfite ikiganiro wumva kirimo kirageraho kigukora, andika munsi muri comment uvuga uti komeza prophet, komeza. Imana iguhe umugisha. Ndagukunda, ndagushimiye kuko uri Imana. Ndasengera mwene data kugira ngo mugire neza, mukorere igitangaza, mutabare murengere, abashe gusobanukirwa ibyo ari byo, ubuzima ubwo arimo, umutabare kandi mwigishe mu izina rya Yesu. Amen. Ndagukunda cyane. Shalom, shalom.